Ni nyuma y'umunsi umwe tubagejeje inkuru y'abaturage bagana ndetse n'abakorera mu isoko ry'inkundamahoro mu murenge wa Kimisagara, aho bavugaga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'ibisambo bibiba, bakabakatisha inzembe ndetse bakanabatera amatoronovise ku manywa y'ihangu, aho bavugaga ko ibi bidakwiye mu gihugu gifite umutekano. Nta mubyeyi ushobora kuhaca yambaye igitambaro, ntawe ushobora kuhaca yambaye igitenge, urumva? Nta kano kanya kano saa y'ibyahakorerwa ushobora no gusanga biri no kuhakorerwa aho ngaho saa ngiyi. Izi saha nta mubyeyi ushobora kuhaca yambaye igitambaro, igitenge, napi telefone ntabwo ushobora kuhaca iri ku gutwi. Reka ntabwo bikibaho, keretse baduhaye abapolisi cyangwa abasirikare bakabarasa, naho ubundi nta muntu wapfa kubashobora, nta muntu wabashobora. Umwe mu bari bibwe asaga miliyoni n'igice wari waganiriye natwe yari yagize ati: mukiza abafite ubugome barabitinya, bifite amatunevisi, bifite ibyuma, ko ni ibisambo bizwi ku mugaragaro. Nda leta y'u Rwanda ndayihuruje, aha ni mu gihugu cy'u Rwanda gifite umutekano, ntabwo ari muri Kongo, kuko ibintu birakubaho ukikanga ukavuga ati ahantu ni mu Rwanda, kwaho umuntu akwambura ku mugaragaro akavuga ati mpereza. Kuri uyu wa kane, ku bufatanye n'inzego z'umutekano n'umurenge wa Kimisagara, hatawe muri yombi bagera muri batandatu bagiye kujyanwa mu kigo cy'igororamuco kugira ngo bagororwe babe bava mu ngeso nk'izi. Ubwo twahageraga, bamwe mu baturage babonye itabwa muri yombi ry'aba bana bagize bati: abana kuba bari mu muhanda ntabwo babyiteye, sibyo? Byaturutse kuri twebwe bakuru, sibyo? Hari abana bavukiye mu muhanda bagiye babyarwa na mayibobo, hari abana babyawe bagasanga ba se bahari na ba nyina ariko bagatandukana kubera umwiryane mu muryango, sibyo? None ubwo nka leta ikibafasha ni iki? Ni ukubafasha ku mugaragaro cyangwa ibereho kugira ngo ibafashe mbere, nimba bagomba gufatwa bagasubizwa mu buzima busanzwe cyangwa bakagira ubufasha bahabwa, ni ukubafata mu buryo bw'ibanga, bagafata mu buryo bw'ibanga, sibyo? Gufata umuntu kuri mukabika ntabwo tubishinzwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kimisagara Kalisa Jean Sauveri avuga ko badashobora kureberera abavutse abaturage umutekano, ngo cyane ko aba bana bagomba gufatwa bakajyanwa mu bigo bakagororwa bakaba bacika ku ngeso nk'izi. Hari amakuru twabonaga batubwira yuko abantu biyise marine usanga higanjemo abakobwa bakiri bato, ababyaye, bafite imyitwarire itaboneye, bafata inzembe, bagatega abantu, bakabambura, bakabakeba. Rero uyu munsi igikorwa twakoze ni ukugira ngo duhashye ibyo bintu bareke kugira indiri aho hantu, no kumva hari umuntu wumva yuko atatambuka ahangaha kubera ko ari abagizi ba nabi bamuteze. Rero twabatahuye, nicyo gikorwa twakoze, ariko urebye n'imyitwarire bari bafite, kwiyambura, kujugunya abana, ugasanga mbese ni abantu bamaze kugira imyitwarire irenze ubushobozi. Rero ku bufatanye na polisi twabatahuye, tumaze gufata byibuze batandatu, ariko ni igikorwa gikomeza, n'undi uwo ari wese uhirahira kugera ahantu arafatwa, ariko tunabakurikirana n'aho bajya hari hose, cyane ko leta yashyizeho ingamba zitandukanye zo gufasha abantu ku mibereho myiza y'abaturage. Ariko iyo wumva umuntu ategera ubuyobozi niyumva ikibazo gihari tugikemure mu buryo buri sosiyali, kuko dufite ubwo bushobozi, ahubwo akigira ingunge, akigira umuntu w'intagondwa. Ibyo ni byo tugomba guca, kandi twabihagurukiye, kandi tuzi ko tugomba kubirangiza nta kibazo kigomba kongera. Ku ruhande rw'abaturage basaba ko umukwabu nk'uyu wakagombye gukomeza gukorwa mu rwego rwo gukomeza guca burundu ubugizi bwa nabi, ubujura ndetse n'urugomo bigaragara muri aka gace, ngo kubera yuko izi marine zikunze gukora ibikorwa nk'ibi cyane cyane mu masaha y'urukerera. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valens Papi. Ari abaturanyi aha ngaha rwose twari tubanye neza, natwe ntabwo tuzi ikintu cyatumye afata umwanzuro wo kwiyahura, kuko yari umuntu n'ubundi ukunda guhora acecetse, ukumva agize n'ikibazo hanze ntabwo yakikubwira, ni ukuza kuba agahita afata umwanzuro.
Amakuru furwa sumana pira waruti mkagari kanya urama mwure njiwa chigarama mkagari kachichu chiro ya menyekanye kuru jicha musi chukuru ya minungu tatuwergungu akumbibi na makunya nakabiri ahumuguru unya kujendera ngwerave mgusenga agasanga umugabo yimanitse mu gisenge cy'inzu ngo aho byabaye amayobera kumenya icyaba cyateye uku kwiyambura ubuzima nkuko tubihamirizwa na nyina wabo w'uyu munya kujendera n'abaturanye bi n'uyu mwana witabye imana umubere nyina wabo Sumana Pierre jewe nyimenya nayimenye mu masaha 10:20 cyangwa se na 15 niko namenye inkuru ariko ubwo ejo mu gitondo nari namubonye mu gitondo namubonye ntambukaho ati mwaramutse ni mwaramutse aratambuka nyine aragenda ajya ku muhanda aza kongera kugaruka turavugana amubwira ahantu ndi bumutume mubaza ko ndega hari ahandi hantu ari bujye ngo ati ntanu ndi bujye ngiye mu rugo mubwira ahantu ndi bumutume arabinyemera arambwira ati nta kibazo ndajyayo hanyuma rero bibaye mu masaha 10 ndamuhamagara kuri telefone kuko numvaga ko aryamye nyine mu nzu ari kuruhuka kuko baba mwana inyuma mu gikari njyewe ndamuhamagara n'umuhamagaye telefone numva nta muntu uyifashe ariko ndavuga ni buriya ubwo twari twabivuganye arahita amenya icyo mushakiye hageze umuntu kwagera ahangaha ntiyahagera hanyuma umugore we yari yagiye gusenga n'utwana twe tugira two ngo tureba turi ahangaha ahazi ye rero yakinguye yari yajyanye ubwo umugabo yarasiganye urufunguzo umugore nawe yajyanye urundi yaje arakingura kuko yari yamubwiye ngo ujyane urufunguzo rye wasanga ntahari aje akinguye rero nuko nase n'umwana asakuje bagomba tujya kureba dusanga umuntu yimanitse abashinzwe umutekano bahageze umudugudu karibu n'akagari n'umurenge mbari nabo umurenge bari bahari hanyuma nyine barareba baragenzura binjira mu polisi binjiramo bareba uko umuntu ameze baradusobanuza turabasobanurira hanyuma barangije tubasaba yuko twebwe baduha uwo murambo kuko n'ubundi cyishe umuntu turi kukireba nta kindi kintu twumva tuzabaza nyuma y'ibyo ntabwo ari cyo gisubizo ko nk'ubu ejo twari twahuye mu gitondo turanaganira yaza kuba yabimbwiye akambwira ko wenda hari ikibazo afite naramugiriye inama tukashaka uburyo twagikemura cyangwa se tukareba n'ubundi n'uburyo n'abavandimwe bandi nabo bagikemura ariko atiyambuye ubuzima ngo asige utwana nk'aka kana asize n'akandi bahetse n'akandi gakuruke urumva ni ibibazo n'ubundi asize hari umuntu uceretse nanu benshi muri karitsiye ahubwo abenshi bamwe ntibari banamuzi kubera ko hari wa muntu ukunda kuba atavuze kuko ejo bundi nibwo twari turi ku mwana wepfo mu gasatere turimo dupanga iby'akazi arimo avuga ati ngiye gushaka amafaranga wo muri uku kwezi nze mbe nakufatira umuryango hariya amashyira icyokezo turimo dupanga iby'akazi kuko bimeze tubata akazi karimo karagenda gapfa gahinduka urebye nta kintu yapfaga n'abantu nta n'umuntu yavuganaga nabi hano mu mudugudu amakuru ku rundi ruhande ava mu baturanyi b'uyu nyakwigendera avuga ko kuvuga ngo yiyahuye ariko mu bijyanye no kwiyahura ngo bafite ibintu byo mu miryango kuko ngo umwe mu bahungu ba nyina wabo ngo ari n'uwaguye mu mazi ubwo rero bigaragara bavugaga yuko bafite ibintu byo mu muryango by'ibidayimoni bibakoresha bivuze yuko byatumye ari byo byatumye yiyahura ariko nanone ngo yajyaga ata n'umugore we ngo akagenda ngakagera igihe akongera akagaruka Kabira Manzi Joseph ushinzwe umutekano mu mudugudu wa Kamabuye ashimangira ko ngo kuba uyu mubiri w'unyakwigendera utajyanywe ngo ukorerwe autopsy ngo byaturutse ku busabe bw'abagize umuryango wa nyakwigendera ngo ko narindi perereza bashaka kuri zakorwa ngo kuko ngo bazi icyaba cyamwishe hagati aho ngaho imiryango umuryango wavuganye n'abashinzwe umutekano ko kugira ngo bamujyane kubera ko bavugaga bati icyamwishe twakibonye yimanitse nta rundi rupfu bajya gupima nta kindi kintu bajya gupima
ati ibyo ari byose mudufashije mwaduha umurambo twe tukawushyingura utarinze kujya Kacyiru gupimwa kubera ko icyamwishe kigaragara nabwo bwafashe umwanzuro yuko uwo muntu agomba gushyingurwa n'umuryango. Ushinzwe umutekano akomeza avuga ko ubuyobozi bw'akagari ka Nyarurama bworohereje uyu muryango wa nyakwigendera kuwufasha ibijyanye byose no guherekeza umubiri wa nyakwigendera, aho yanakomeje asaba abaturanyi umwe kuba inshuti nziza ya mugenzi we kugira ngo buri wese ajye abasha kuganiriza mugenzi we yo guheranwa n'akahinda ngo bibe byatera kwiyambura ubuzima. Janvier Kamanzi, IBTN TV mu mujyi wa Kigali.